Taramata, muzambare ku mutima kuntoki barashimuta ha. Ndayabonya amavuta y'umutima wanjye ndamubonye rero bitamenya ubutayu ndayabonya amavuta y'umutima wanjye ndamubonye rero bitamenya ubutayu niwe mama nzozi zanjye niwe kiza sindashobora kubyanjye niwe niwe Dufatanye, bino turwubake, ni wowe, soso, ni wowe, ni wewe, rukundo. Ndayabonya, amavuta y'umutima wanjye, ndamubonye, rero bitamenya ubutayu. Ndayabonya, amavuta y'umutima wanjye, ndamubonye, rero bitamenya ubutayu. Ndayabonya amavuta y'umutima wanjye ndamubonye rero bitamenya ubutayu ndayabonya amavuta y'umutima wanjye ndamubonye rero bitamenya ubutayu. All right. Okay, ababyina ni mubyine, abafite ubukwe ni mubyine, ababonye ababo ni mubyine, ariko mwibuke ko uriya musirikare nashyize muri iyo clip ari kwitegereza akabireba, nawe yabuze umusanga, ariko noneho jyewe uyu munsi mfite unsanga, nkuko bisanzwe rero reka nongere mbaramutse kandi mbifurize amahoro y'Imana n'umukunzi wanyu Mako, ndongera kandi ngaruke ku nshuti zanjye nkuko mpora mbigarukaho. Abantu bo muri Houston Texas bambere aka Noah yubatse inkuge bw'imyaka 120 ariko ngo baramusekaga naka kanya baranseka ntibabyumva ntibabyitayeho ariko ndamya ko benshi n'uburyo bari kuburangira ngo nko babimbwiye bati umunsi twabonye paycheck natwe turagira ngo tugire icyo dukora ntiduguterane mu rugamba abantu bamaye ubutumwa bwiza rero nibyo kwishimira cyane bumve ko turi kumwe mu rugamba nshimira umuntu nise ra Houston yakoze akazi gakomeye cyane yamaye umusanzu bwose atanze tutaziranye yumve ko muzirikana hanyuma rero ndakomeza kandi nshimira abantu bo muri Dallas rwose mwumve ko muracyari number 1 hano kuri bitekerezo bya Mako mukomere cyane turi kumwe uyu ni wa manya ntangamo amashimwe ibitekerezo n'ubutumwa bwanyu mwumve ko rwose ndacyabashimira Houston Texas ubwo namushimiye ra San Antonio Austin ya Bile na Maliro Oklahoma Victoria mwumve ko urugamba ari urwanyu namwe rurabareba mbwiye abantu bose ari abantu bo muri Australia batangiye kumvugisha ntabwo twari duherukanye mukomere cyane ndabaramukije urugamba namwe mwese rurabareba abantu bari muri Aziya mwese mwumve ko urugamba rurabareba iburayi mumenye ko urugamba rubareba ku isi hose imigabane yose mwumve ko rubareba cyane cyane hano muri Amerika Leta Zunze za Amerika ni Mako rero n'umukunzi wanyu muri cya kiganiro cyanyu amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo aka kanya rero nkaba nshaka gushimira umuntu wa mbere w'ikubitiro yabonetse muri UK gose ndamushimira cyane UK mutura amashimwe nayakiriye ndagira ngo ibintu tujye tubikora ku mugaragaro nawe uzaza kumbaza ngo UK mutura ninde ariko mwumve neza ko UK mutura afite ikintu yohereje nashimye yagicije kuri West Union mu kandi kanya ndaza kwikibanura hano ubu ni nje kureba ivyo bintu hanyuma ibitekerezo rero hari umuntu wa mbere nise Shomwana ibitekerezo byiwe rekanze mbirebe Shomwana ubundi gusomere ibitekerezo byawe mwumve neza ko ibitekerezo uzatanga hano ni by'abanyarwanda ntabwo ari ibya Mako ukubimpaye ngomba kubivuga ndakubaza ushako ndanga mu bitekerezo yego cyangwa oya Shomwana rero aragira ati ibitekerezo bye ntabwo ari ibyanjye kugira ngo tuvure u Rwanda nuko tugomba kujya duserura ibintu tukabivuga ntabwo ari ukubibika
Shomana yati bonjour Mako. Uzasubiremo neza ibya Perezida Habyarimana yatanze inteko ishinga amategeko ubaze twagira mu ngufose ibitwaro bya Museveni byanyuraga kuri duwani y'u Rwanda nta misoro. Mu byukuri iki ni cya gitekerezo ikiganejo natanze kivuga ngo udutambara mu ntambara ntawafashije inkotanyi kurusha Habyarimana. Okay. Habyara yaraduhe mukiye cyane kuko abakiga icyabo ni ibiryo iki cyo ntabwo ndi bukivuga yashatse kuvuga igitsi ariko ubwo nakivuze icyo kibyeyi ariko ntabwo nzi neza ko niba nawe utari umukiga ariko nzi ko niba ufite umugore ukaba ufite nabana ukaba ufite iki kibyeyi nawe uragikeneye ubwo rero ntabwo ibyo ntabwo numva ko ari cyo kigize abakiga rwose unyihangane muvandimwe umutumwa bwawe ndabutanga ariko ni commentaire nkizeho kuko nange sindi umukiga ibi byose ndabikunda ibindi ni Rutemayeze baraguriye habyara bati subiza ubutegetsi abanyenduga kugira ngo ugire amahoro ati aho kububaha nabuha inyenzi abavakuzimo mu byukuri urumva ni igitekerezo cy'uyu mugabo muri cyakiganejo nagize kivuga ngo kigano kivuga ngo udutambara mu ntambara ntawafashije Habyarimana gufasha FPR. Okay. Ujye bivuga uko biri courage mon frère. Je nta kintu nshobora gukwepa ariko nkariri ya jambo ryo urumva ko naryubashye narishyizeho ka mask ariko narisobanuye. Namateka ese ubundi yiki kayibanda n'abari bamwungirije bose harimo n'abagore n'abatwite ati Nduga na Gitarama nzahatera itabe. Mwumvi umuvandimwe ukuntu abivuga uyu muvandimwe namwise sho mwana arangiza avuga ati rero babwire mwana washu sho mwana. Okay. Sawa. Iki ni igitekerezo cy'uyu muntu ndajya ngo mbabwire ko kugira ngo twubake u Rwanda nuko abantu batobora bakavuga niba atanze ikintu kitari cyo abantu bagomba kubyumva bakaba ati uyu muntu wabuze ibi bintu namwe mukamusubiza niba yabeshye cyangwa mukamushyigikira niba ibyo yavuze ari byo bibarimo niba ari ukuri ariko ibintu byinshi cyane biracyahari noneho ngiye ku butumwa bw'umuntu bita Nise Rugamba ubutumwa bwawe buragira buti Rugamba menda wapi Rugamba. Okay. Tumwa bwa Rugamba komera mushi ibiganiro byawe ni byiza kandi courage kuko watinyutse topic ikomeye abandi batinye yo gukusanya inkunga y'abatabazi bacu kumugaragaro wowe na Mukanyiko ndabona muzatubera abayobozi beza je n'ibitekerezo by'umugabo Nise Rugamba audio yawe ntabwo nshobora kuyifata ngo nyicuranga kakanya ngomba kubanza kuyihindura ariko audio yawe ndayifite ntugire ngo hari icyo nibagiwe hanyuma uwo Nise ntamiyaga naka kanya mbonyara ka message yanyoherereje ntamiyaga wiyumve Okay, umugabo witwa David mwumvise cyangwa mwabonye muri dosiye ya Cyuma Hassan yiriwe muri Libo yasabwe gufunga channel ye yitwa David TV kugeza ubu yabyanze dutegereze ibikurikira ariko bamugeze kubuce mu musabire ntabwo yorohewe rwose umve ko ntamiyaga rwose message ya kwanza niyo nahingiye kugeraho uhisunyereza indi. Okay, none rero message ya were kandebaho nyituruka ari message nabonye. Nami yaga message yawe ivuga kuri Mukamugema message nayisomye. Ariko rekanze ndebe ko ni message nyinshi rekandebe imwe rukumbi. Okay. Uko bizimungu pastor ya yarakuriye itsinda ry'abanyeshuri bingegera n'ibihararumbo Habyarimana yashinze ngo bijujubye abanyeshuri b'abanyenduga n'abatutsi byitirirwe ubutegetsi. Okay. Niko kurundi ruhande yari yarashinze itsinda ry'abajandarme bingegera n'amabandi rikuriwe na Mbona Meka Stanislas ryari ryarayogoje igihugu ryiba abanyarwanda mu buryo buzwi nko gutera Gatarina
kuburyo n'abafatwaga bahitaga bafungurwa cyangwa abaketsweho abaketswe baregwa ibirego ntibyakirwe byose bigakorwa na Mbonampeka wari directeri wa gendarmerie akaba ariwe washyize abajandarume mu mihanda yose yo muri Kigali mu gihe cya kudeta abanyarwanda bajye babyumva je mu byukuri iyi kudeta yabaye ngira ngo na mama yarakiraga gakobwa simbizi akaba yaremeye gucura imanza z'abamaze kwicwa akandikwamo nkuwa baburaniye mu manza abazi ko zitabayeho mbabarira gato akaba yaremeye gucura imanza z'abamaze kwicwa akandikwamo nkuwa baburaniye mu manza abizi ko zitabayeho akaba umunyamategeko muri Parti Liberal akaba yibereye iwe ibibazo byose abanyarwanda turimo abikurikirana yiturije bisa nkaho ibirimo birakorerwa bibakorerwa ari byo yifuzaga ubwo yari mu ishyaka ryavuzwe Parti Liberal imyaka 27 yose Mbonampeka Stanislas na mugenzi Juste batavuga bifite icyo bivuze kandi gikomeye muvandimwe rero ubutumwa bwawe ndabutanze niko ubyumva ndabirangije ntabwo ari byanjye abanyarwanda bagiye babyumva ukavuga ko uyu Mbonampeka yari umugabo wa Mukamugema umukobwa wa Mbonyumutwa Dominique okay noneho ubutumwa nkurikijeho ni ubwa ambasada Rwanda ambasaderi reka mbanze nkurebe nawe ambasaderi ahuri aho ngaho reka ngusomere ubutumwa bwawe kuko hari ubutumwa buheruka ndabusoma ni burebure ariko bufite akamaro kanini cyane komera cyane mako mpoze nkurikira ikiganiro cyawe ubutumwa n'amashimwe nanjye nubwo nkiri mu gikonoshwa cy'ubwoba uzanshakire insimbura zina uzajya unyita maze utange ubutumwa nzajya nguha namaze kwita ambasaderi Rwanda ubwo ntugire ikibazo icya mbere ndi ambasaderi wawe hano n'abandi muri kumwe mufatanyije icya kabiri intambara ndayishyigikiye icya gatatu kunyubako ntabuye ritubaka ubwo rero iryanjye rifite aho rizakora bikaba mahwi bikorwa n'igihe gusa merci uvandimwe rero yewe ndahamya ko ibuye ryose rirubaka mu nyubako wumve ko ubutumwa bwawe ndabusomye ubutumwa rero nkurikije nubwo nise France 98 yabwohereje kuri 18 z'uku kwezi kubera ko hari igihe ngenda wenda se ngasanga message kubera ko amatelefone menshi ngasanga message zimwe nazibagiwe ariko Imana imfashe message France 98 ikunze ko na savings izina ryawe rwose Imana imbabarire mbubone ntabubonye ejo nabuheraho reka ndebe ko izina na savings France 98 ya okay an arambonye ahubwo ava ku murongo sinarinzi ko hari kenda mwandike ubutumwa bwe ngiye kubusoma okay nta kibazo none rero ubutumwa bwa France buragira buti aha bonsoir mon frère nitwa aha France 98 nari nshitswe ngo mvuge izina mba muri France maze iminsi nurikira kandi ibiganiro byawe hari byinshi byanyunguye kuko uvuga byinshi benshi batekereza ariko bagatinya kuvuga gusa kuriya kuduhwitura ngo tugire umuganda dutanga mu gufasha urugamba aho rwose nibyo ndumva niteguye gutanga uwanjye uko nshoboye gusa ibisambo n'ibisahiranda biri hano hanze ninde wakwizera ko ubutumwa watanga bwazagera kuwo bugenewe muvandimwe ahantugira ikibazo ubutumwa abantu bamaye nkuko uyu munsi mfashe ubwa ubutumwa bwa UK Mutura mushimira nuko ngo iyo nkoze iki kintu nababandi bakira amafaranga rabati mako kwa amafaranga yatangaje byagenze bite
ese makaramutse atayatanze amafaranga yarayavuze nabo mba nishyize ahagaragara kwa ngo bankorere igenzura ko ibyo mvuga nibyo amafaranga y'aba bantu yagiye ubwo rero ndumva ndumva rwose ntugira ikibazo ikindi nshatse kukugiraho inama ubu umaze kurema izina umaze kugera muri kategori ya public figure ntago ari ukugutera ubwoba urakoze kandi waciye muri byinshi gusa ubu nakwisabira ko fréquentation zawe ugomba kongera kuzigaho kuko ubusigaye uri element gena bivuga ko ukurikije criminalité iba aho iwanyu nyabuneka uzirinde ibi bikenya ntibizaguhitane udashoje ikivi watangiye genda ngira ngo mbabwire neza ko nkumari impungenge natangiye kwirinda kuva ngeze muri Amerika ko nari nzu wondiwe harabanshatse ubushuti biki nibiki dufite amapari dufite ubuka uzabaza abanzi ntabwo ngende uko mbonye ikindi kandi ndirinda ntabwo ntabwo nimugira ubwoba bw'intore niba bakora ibyaha kumugaragaro bakabyigamba kigari kabyigamba natwe defense yacu igomba kuba kumugaragaro nta musazi unsariraho ngo wabore wagize gute no ndakureba nka kwitegereza nka kurokariza ikindi pari nzijyamo umuntu ubonye ngiye muri pari ya burya ni umuntu mba mereza icyubahiro ariko mba mfite uko nirinda mba mfite nuko ngenda n'ugiye ikibazo rero nubwo nizera ko harinda imana nibyo rwose imana nirinda me uje ugira amakenga yo ndayahora na kandi naravukanye voilà nibyo nari nifuje kurara nkubwiye ahasigaye dukomere ku rugamba nidushyira hamwe byose birashoboka komera urakoze cyane ndahamya ko ariko nanjye nagushubije uwo munsi hanyuma rero nabashyiriyeho indirimbo uyu munsi indirimbo nise ngwino usange day ndagira ngo abariyo nsozerezaho nubundi ku minota yanjye mike yanihaye ubundi dukomeze kuko mfite ikiganiro nubundi uyu munsi nko nabibabwiye mfite ikiganiro nabwe ko ari ibiganiro bibiri amashimwanya ngomba kwahereza umwanya wayo hanyuma ikiganiro nacyo nkagihereza umwanya wacyo ikiganiro cy'uyu munsi rero ntabwo kivuze kuba cyoroshye kuko kiraza gukumatanya abantu bakomeye batatu babaye mu mateka y'u Rwanda kugira ngo bagire icyo batumarira ubwo rero urumva ko ntabwo byoroshye ngiye mbabwira ibitekerezo byanjye noneho nk'umuti namwe mukamfasha mu bitekerezo byanyu nk'uko muba mubikora niwe mako rero kubera ko ntabwo naje hano kugira ngo nze kwifotoza niko bimeze reka mbumvisha ako karirimbo kangwi n'usange ubundi gato cyane mpite mbaho ngende careful CC mfite ibindi bintu batunze gutura mu kwezi yewe na kiberi nga wanjye we ihehe no kwifuza ndayabonya amata y'umutima wanjye ndamubonye ibero bitamenye ubutayu ndayabonya amata y'umutima wanjye ndamubonye uyu munsi uzamuye ibendera ry'urukundo umuryango w'abibumbye babiri buri wese nakigenga uyu munsi wambikanye impeta zo kubana karamata muzambare ku mutima ku ntoki barashima utaha ndayabonya amata y'umutima wanjye ndamubonye ibero bitamenye ubutayu ndayabonya amata y'umutima wanjye ndamubonye ibero bitamenye ubutayu niwe inzozi zawe niwe icyuzo isengesho ryawe niwe niwe
okay, bye, tuzongera.